Hari ukuntu nza mbona warakuze, ubwenge buza inyuma. Nta soni, chérie, kuri iyi myaka yawe? Ariko ubu buzima ni ubunyabake, ubuzima ni ubunyuciye amazi. Aho kuvuga ati: "Yewe, mureke, turamwoherereza ituro no kuri M-Pesa," hari kuramusuzugura imbere. Ziba, ziba, ndakubwiye ngo uzibe. Meze neza, gusa ashaka akazi k'abandi kamere nabi kweri. Gakore, gakore, ukore akazi. Akabandi Ureke kameze ubunebwe. nabi. Nta mpamvu zo kuvuga ngo akazi ngo kameze nabi. Kameze nabi gute? Ariko chérie, uzi amadeni dufite muri uyu mwaka? Tuzayishura. Uzi ibibazo dufite muri uyu mwaka? Tuzabikemura. Nje nawe twahagurutse, hari icyo tunanira? Buriya hari igihe uza uja nko mu bintu byo gusengasenga, kavuga ati: "None umugore wanje yarapayutse," ariko Ese bigeze ahantu. Niki uzirana n'Imana? Oya, sinyizira. Niki? Sinyizira, ahubwo nyine njye nizera ko burya umuntu yakoze agashyiramo imbaraga. Ndakora, ndasenga, nkora akazi ko mu rugo, nta kibazo mfite habe na kimwe. Nanjye witwaza ndakora, iby'Imana, ntawe ndasenga, ariko wakubujije, sinja mu ntawe bahinde, uzi ukubuza singira gusoma n'ibindi. Ku gashupa kawe kako ni ka gashupa kakugora. Sasa uzi ikibazo cy'Abanyamurenge? Iyo ukoze ku ishupa ryawe kuriya, uba ubaye gito, uba Nta ubaye bubaye gito. gito, abatari mu kuyakora ntibazi ba Ayi, gito. uzi upfa ntibagushinguye. Ninde wakubeshya? Yakazanywa. Ninde wakubeshya? Ariko Udafite mwene wabo niwe bataza bashingura, ariko uku nguku bo kuvuga ibigwi gutya, umuriro ukaka. Ni hatari, jenzo wakanywaga nimba uzo. Akanyanga ntawakakubujije, uzi ukamwa akanyanga kabi ni wa muntu ukamwa yarangiza akandabana. None ibi byo kumwe umuntu Ibintu byo yihishe. kwandabana, ugataha hanze wahura n'umuntu wo muri karitsiye ukaba uratutse, wagera hano mu rugo ukamba Oya, amajigo, ibyo ukambura sinabikora. amabwene, ukagira Urabizi, gute, ibyo ibyo sinabikora. kandi ntabyo ugira. Ariko nje Siko? ico nanga. Ariko siko, ariko niba uzi unywa agashupa kawe, tumva uruge hano mu rugo, nta kibazo. Katana Ukamenya gukunze kurushaho. Ukamenya inshingano zo mu rugo rwawe, aha muri karitsiye ntiwandabane, ikibazo. Ikibazo ni uko bakenera ngo nzimwe nihishe. Uzi Je munsi uzimwa y'urutara azarani rumwe. azarani. Mu Banyamurenge. Ninde ugutunze? Mu Banyamurenge. Ninde ugutunze? Habe n'ubwo baba batantunze, uzi upfa gushika aho ushitse hose ngo ni umu Uzi ubiherutse ryari? Aha data. Ibyo ni ibintu byarangiye kera, ingiramyaka ntibiheruka. Ubu nyine urasoma ku kajupa kawe, tabaza babyuka se mu gitondo na hangova akama agenda mu materaniro. Chérie, ndabona inyuma yo kumuhamagara imbere ya mupasiteri wawe. Mwitabe. Aya, mwitabe wenyine. Njyewe si telefone yawe? Mwitabe. Mwitabe bwana. Si we muza None se muvugana. ko ari wowe Jewe wabona yahamagaye? aja mu None ko ari by'abayumva. wowe yahamagaye, nije yahamagaye? Mwaba mugiye kuganira iby'abagabo. Ayiwe. Muza Ayiwe. mwitwara. Ayiwe, ayiwe, nitabe. Si telefone yawe? Chérie, si we muza muvugana? Ukaryama kupi. Aho jya kwa mukupira iki? Wamwitabye ko ari wowe yahamagaye? Reka mwihamagare ahubwo. Kuri se yanga guca. Ni njyewe uyifite. Madamu arahari, uri ku irembo. Sawa sawa, karibu pasite, karibu, karibu cyane. Ngo araje. Ngo araje. Ngo ari ku irembo. Ayo, waje. Ngo ari ku irembo. None ko kwese ndeko? Ni ukwiyegeranya. Oh. Hanyuma hari ibintu gatoza nkunda. Abantu bazaja gusengesha bapfa kuvuga ngo mufite ikihe kibazo, ukamubivuga byose. Uze umureka we yivugire. Nta kibazo, pasiteri azabaza. Apana. None se si pasiteri wacu ntagomba kudusura akamenya uko tumeze? Hari igihe bazabaza kurumva Ngo ni ikihe kibazo ngo dufite? mufite ikihe Hari ikibazo dufite. Noneho tugatangira ngo None se ubukene, muri uru rugo ubukene. hari ikibazo wabona dufite? No bibura by'ifaranga koko, ibindi turi sawa, Imana Ifaranga ni yaraduhaye. rusange. Imana yaraduhaye rwose. Uzi ifaranga ni rusange. Umbabarire, oya, bimwe by'abagore muza mwama mwinjira gusa mukama Dupfa kurira. mutangira mukama mupfa kurira. Kurira nta Ariko cyabaye. ndakwizeye, ibyo ntubigira. Sinorira. Ibyo Karizwa ntubigira neza. kabisa. Mchungaji. Karibu. Karibu pastor. Karibu, karibu. Ndiwe karibu. Mukomere, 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 mumeze neza mukobwa wanjye? Tumeze neza, daddy. Amakuru y'iminsi? Turashima Imana. Oh, ni karibu. Asante, tuvuye mu minsi mirongo Ni ine. karibu, daddy. Ni karibu. Muraho, muraho. Ay, Karibu, karibu, pasiteri. Yesu ashimwe. Karibu, karibu, ahimbaze, karibu rwose. Sitari, sitari. Fata, fata, shyira hariya. Zana gushirireho. Mwabyutse mute? Akira, akira nawe. Twabyutse neza, pasiteri. Kure. Umeze mute? Turashima Imana na madamu, itorero riri aho. Ni ibigeragezo byinshi, ariko twari mu minsi 40 mu itorero, hari ikintu cy'ubujutse cyane. Imana ishimwe. Imana kirakoresha abantu bikomeye, indwara ko zirakira, ibimuga Amen. ko biratembagara muri karitsiye, ni ukuri. Imana ishimwe. Twishimiye kukubona, ni kaze mu rugo. Natwe turishimye vraiment. Pasiteri, wabonye pasiteri? Yego, ntamubonye. Mwabonetse uyu munsi. Pasiteri, mwaruhutse. Twabonetse. Tuba tumaze iminsi mu kazi, mu kazi myinshi, yes. Madamu akunda kutubwira, dukunda kuba turi kwitora, akatubwira ko mugira akazi kagoye cyane. Ariko mu by'ukuri ni umuntu wamana mu itorero cyane, muri département y'abamama no muri évangélisation. Uba watubwiye tukaza kugutora hariya ku muhanda. Oya, nta kibazo. Ko waje utatubwiye? Umushoferi yari ahazi ma hejuru haba Alex. Sinari nzi ko mwimukiye n'ahangaha, urumva ahubwo nari kuza direct, nabanje kugira ikintu cya Reka concession. tuguheze ku kantu wica akanyota, hari izuba ryinshi. Nta kibazo rwose. Pasiteri. Yego. Nari maze iminsi numva ko uzaza kudusengera. Yego. Kandi numva biranshimishije, kuko njya numva hari ukuntu imirimo y'Imana igiye igukorerwamo. Rero madamu wansaba yuko muzabonana. Ariko ndishimye. Nta bidasanzwe, tugira ikintu cya Ni karibu, pasite. Asante cyane, twita door to door. Tugenda turamutsa abakristo, intama, tumenya aho baba bimeze bite. Kuri iyo mugore ni rwo rugo cyane, iyo ahari ibintu byose biba bimeze Chéri. neza. Ngaho nawe usukire. Meze mute, daddy? Tumeze neza. Murakomeye? Tumeze neza cyane, turakomeye. Tutabaye ku ikorari kuwa gatandatu. Sinari mpari, nari mfite abashitsi. Nibyo. Sinabona umwanya wo kuza. Oya, nibyo. Noneho wabyibushe nawe. Nabyibushe, urabona inda afite. Urabona ukuntu Oya, yabyibushe. ni imirimo y'Uwiteka. 10% cyagumye kuba cyinshi. Oya, urumva ntuzusubumva igitabo ukuntu kivuga. Twenta iyi mirimo yo mu itorero niyo igomba ku nta kandi kazi gatugira. Urumva 10% ni kimwe mu 10% by'Imana yabagiriye neza. Natwe akazi kacu ni ukubaturiraho imigisha, Imana ibagirire neza, ibahundagazeho amafaranga. Pasite, cyagiye waradusengeye. Nakubwiye ko mu rugo nta kazi dufite. Yego, Ngo ndi bucega. kubwira umugabo. Chéri ahita abona akazi. Daddy, oya. Yego. Twabonye akazi ngo tumare kubona akazi, none ngo uyu mutware ariko ntaboneka, akazi karabuze. Birumvikana. Kabaye kenshi, akazi karamurenze. Kuriya naje nza mboneka rimwe na rimwe, ariko Imana yatugiriye neza. Oya, nibyo rwose. Naranabimenye ko mwadusengeye. Mbese ngeze cyane nkuba mboneke ku ikanisa, ariko madamu aba ahambereye, yego. Yego. Chéri, daddy aza dusengera, akadusengera mu gitondo, akadusengera nimugoroba, akatwitaho. Ni inshingano Daddy, zacu. ndishimye ko waje. Ndishimye ko waje kuturamutsa cyane, wagize neza. Kanywa. Gasomeho, gasomeho, karakonje kandi waje Reka ku zuba. tugisabire nitumara tukimwe. Our Father in heaven, ugira neza, ntawuhwanye nawe, imirimo yawe iratangaje. Iki cyo kumwa reka ukigasanire, ukigire neza, kigire ibintu gihindura mu buzima bwacu bwo hanze butari ubw'umwuka. Ushimwe yuko wabashije kugitanga muri uru rugo n'abakiduhaye bagasanire. Amena. Amen. Yego. Gasomeho, pasite, kurumva kameze gute? Oya, ni kazima cyane, kari fatigable. Kari fatigable. Ukuri. Kameze neza cyane. None se mfite umwanya munini? Ewe, oya, yewe, tugende. Nukuri, Ubu nyine tugende, ubu nyine. nyine ko Mukobwa wanje, tuzogaruka. Oya daddy, ntugende ubu nyine. Tuzogaruka, dufite Banza inama. ureke. Dufite inama ku itorero. Banza ureke. Ntidutinda, wenda twazareba undi munsi, tukagaruka. Oya daddy, banza Aya ureke. ntacyo, birumvikana pastor, ubwo mugiye ntacyo, nimwihute mudusengere, wenda turebe ko hari icyo Imana Arabanza duheshe umugisha daddy. Reka Urabanza dusenge, udusengere sibyo? duheshe umugisha. Ikintu cya mbere, turashima Imana ko twageze aha, tugasanga mukomeye. Mugabo twishimiye kumubona, ni iby'agaciro cyane. Niyenda twahura muri karitsiye, nkamucaho nawe akancaho, ariko ubwo tumenyanye tukamenya n'umutware, ni ibintu byiza Ariko cyane. Madamu we mwari muziranye, ntiwapfa kumucaho. Oya, madamu urumva turabana ku itorero. Turaziranye, turabana ku rusengero buri munsi. None mwanyemerera tugasenga, tukabahesha umugisha. Banza umwe agafanta, pastor. Nibyo. Banza ugasome. Nta kibazo. Waje ku zuba. Tukimwa n'ibintu birimo ama Oya ntacyo, ubwo arimo yihuta, urumva chérie, ubwo arimo yihuta ntacyo, yasenga kugira ngo Muranyemerera mpaguruke wenda nsenge? Nta kibazo. Reka dusenge, twereke Imana uru rugo. Uwiteka Mana nkuru, urakomeye rwo kwiringirwa. Ingoma yawe ntizoshira, niko igitabo kitubwira. Tukweretse uru rugo, turusabira umugisha Mwami, kugira ngo ubagirire neza. Kuba batwakiriye ni iby'agaciro, twasanze ari bazima. Turakwereka abana, turakwereka umutware, kugira ngo ubahereze umugisha mu byo bakora, mu byo babamo. Mwami, niho ubazi, niho uzi ubuzima babamo. Gume kubagirira neza, uhaze ibyifuzo byabo, kugira ngo Mwami ukomeze kubarindira mu buntu bwawe n'amaraso yawe. Mwami, turakwereka, tukwiye kugenda, ujane natwe, kandi n'abasigaye usigarane nabo. Ni mu izina rya Yesu tubisabe twizeye, amen. Urakoze. Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha. Pastor, urakoze. Yego. Imana iguhe umugisha. Turandebera ka gatabo kanje. Yego. Chérie, zana enveloppe ya pasiteri y'ituro, ituro chérie. Pasiteri arataha nta na enveloppe, pasiteri Kuva mu wadusuye. gitondo nakubwiye ko mfite amafaranga, minerval y'abana yonyine. None ukuyemo nk'icya 10 ugaheza pasiteri. Icya 10 twarakipanze se? Icya 10 ntacyo twapanze. Umukobwa wanje, oya. Daddy, oya. Oya, Turi nta kuganiraho kibazo. gatoya, nta kibazo. Reka Banza ngende. wumve, nyuma ya minerval ntandi mafaranga mfite. Ese ubundi nimba ubona umupasiteri ugapfukama gutya, ubonye Yesu wapfukama bingana iki? Yesu se simpora mupfukamira, pasiteri? Reka ngende, amasaha yagiye, reka ngende, amasaha yagiye. Wakoze, wakoze, Imana iguha umugisha, pasiteri. Yego, mwandebera ka ca gitabo canje. Yego. Pastor, ntacyo. Se chérie. Uragiye. Kizane, genda ukizane. Uzane cya gitabo n'amarineti yiwe. Kabisa twishimye, abana bagiye ku ishuri. Wihangana, ujya wihangana kuri Oya, twahamagawe n'Imana. Enveloppe si cane nko kubageraho. Wenda muzo nayitanga mugiye gushima cane cane, yuko ijambo ry'Imana rivuga ngo bamunshimishe ngo ibya cumi n'amaturo, cane cane ku mirimo Imana yakoze. Buriya n'Imana iba yabikoze, si natwe, kuko twebwe ico dukora turasaba, tukinginga, ariko Imana niyo ikora. Pastor? Yego. Ubaye ugiye? Mbaye ngiye. Sawa sawa, ibihe byiza ni ukuri. Turishimye kweri. Sawa, reka tube tugiye. Sawa sawa. Yego. Imana iguhe umugisha. Njye uramuherekeza, sawa, nta kibazo. Ngaho musigare neza. Sawa sawa, pastor. Yego. Pasiteri, ngaho ugende neza, wakoze. Sawa, umushoferi arahasi. Yego. Ariko she, ubu buzima ni ubunyabake, ubuzima ni ubunyabake she. Icara hasi, ntukajya umvugisha uhagaze, wifashe nk'igikombe cya South Africa. Ugira ubwenge, nta n'isoni? Uku kuragira ngo ijuru uzorijamo kubera pasiteri? None gutanga icya Kurapfukama. Gutanga isadaka. Ugapfukama ukarambarara. Ubwo se ubonye Yesu womera gute? Nta na rimwe Imana izaguha agaciro waciye umugabo amazi. Uri She kunyumva? Naguciye amazi gute? Nari kureka kwita kuri pasiteri kandi yadusuye. Ngamadinati yiwe jana hariya, ndamusukiye nawe isukire. We empoli nije mutwe w'uru rugo. Urandutisha pasiteri, nico kizo kujana mu ijuru. Pasiteri, ni ukuri, ni ukuri. Ubu bwenge bwawe ubufata ubuzungurutse, ubuzungurutse. Hari ukuntu nza mbona warakuze, ubwenge buza inyuma. Nta soni chérie, kuri iyi myaka yawe urahafata, jyana amarinete, jyana iki n'iki. How stupid are you? None se ko wari wasuzuguye pasiteri? Chérie, reka nkubwire, uru rugo rw'iwanyu ntibasenga, uru rugo rw'iwanyu nta muntu n'umwe usenga. Pasiteri aradutekereje, arabyutse, araje, abakirisitu bagera mu 150 aciyeho bose akabona ko ari twebwe aza gusura, umuciye amazi. Aho kuvuga ati: "Yewe, mureke turamwoherereza ituro no kuri M-Pesa," hari kuramusuzugura imbere. Ziba, ziba, ndakubwiye ngo zibe. Naragushatse ntiwanshatse. Kurabona pasiteri ukunama, ukunama, ubwenge bugashira umunsi wabona Yesu. Ni toka mbesire, va ahangaha, ntuzongere no kunzanira ubwo bucucu bwawe bw'abapasiteri. Kandi chérie. Nari ngiye kuvuga ngo ufite ubwenge buke.